Zinange banyita Kabarankuru storyteller na bagenzi banjye ubwo babibwiye. Amwiriwe neza. Ngiye banyita extra L slim. Amashyi menshi cyane kuri extra nyaboneka. Mwiriwe muraho. Ego ngewe abe no banyita Kega Dolphin cya Mr Dolphin. Yebana bana abantu babikora neza na man sinzi uburyo nge mukoramo gusa icyo nzi neza nuko haba hari battle hagati yanyu babiri cyangwa batatu cyangwa abandi sinzi kuri uburyo ngana amagambo make byibuza watubwiraho kuri no crew before. Okay, Zero Tolerance ni itsinda ry'Abarapperi twihuje tukajya dukora amabato like guhura tugakora bato tugutumira abantu mukaza kubireba ababikunze mukagaruka ni icyo ngicyo ngira ngo nta kindi nta bindi kabisa. Ariko kuri uyu munsi ho bisa nkaho like nago ari bato twari twateguye twari kubakubitira ibintu kandi nabyo muraryohera freestyle. Guys, harabari busoze uyu mwaka amashuri abari ori busoze nabibona. Okay, let me go like this. Yeah, big shout out kubari busozi uyu mwaka mwarageragezaga sometime bikanga muciye ukubiri n'abakibazwaho mu waka murakaze kwisaho ukora ibintu bikanga ni gake hari byo ukora bizagutunga biragusaba gusohoka wihingiye umwuga yaba ari ubuslay cyangwa ari ubuskama uzakora igishoboka cyose ubone cyo kudama ya nibyo ngibyo. Yaman. Okay. Ku myaka y'duze nibwo yashonye yashutswe n'indorerwamo yazanye yapfundiye utubera shirika isoni yagendanaga n'amabebe yasamye bwiza bwe bwamubereye ikibazo inshuti zimufatiraho agahezo umwana yangiritse akiri muto aribwa n'abangana na papa we muto 16 ze yiberaga ghetto 19 yarafite ubuheta been long time yambaye impeta yakoze 3 times aratexeta mutima we yarawuboshya ubohera mu cyobo yacukuye ubwe buri wese yashakaga kumesa baviye bashaje ndetse barutase bavuga kuri yatari wese ko avuka bashatse no kumuta wese inkuta ze zose yita bad bitch kunda kumva indirimbo za Kendrick ariko bita ntago ari Babis ya thank you. Si freestyle dukora utuntu turisheje murashyushye buri muntu wese azambaye nk'ikintu afite ngiye nkora freestyle Dore kuri buri muntu ikintu afite ubwo ndere kuri Kabarankuru afite microphone reka ndahera gutya decide reka duhere DJ na rap beat tugira rap beat ya rap old school rap lichi nimwe mushaka nyine akantu mugiye kuzamura umufuniko wa bosh siko mufite imifuniko hari ufite urupapuro hariya paper school ewe ni karuvate n'abafite ijambo runaka mugene na rapper wanyitakaga uri gutinda mbyigiremo bagiye bashyiraho beat mbyigiremo muri urubyiruko kandi urubyiruko ikintu cyo nababwira. Okay yo ndi umunyamahirwe ex wanje bamuteye inda nabisabaga Imana Muhammad ndetse na Buddha kandi ngo nanu bwazi se umwana gusa nyine ngarumva yagaruka tukabana sinarerera iniga zagucembaga ngukunda ngaha basani bagukurura ishanga munda wikaraze cyane none uburwaye muzungani wanagera iwanyu viye yahita kudunda mu byago ngufuriza umenye ko ibyo ari bikeya ndakwifuriza ikigabo kibi kigireya kikajya kikurira ibyana nk'ijana mu maso wasakuza kikakwibutsa katari cyoso narababaye sana ibyo nawe urabizi nkomeza kubitsimba ku mutima nk'umujizi ubwo uri mu bibazo reka nkwiyereke neza nawe uri gutsimba iyo ndubunda baguteza wahoze uri shiga ry'inyuma mu bandi bakobwa ariko ubu wararaburije wamaze kugwa hasi cyane nk'ibere ryabigo kuko ubu wararaburije uretse so na wundi mugabo numwe wagukunda kuko ubu wararaburije reba uburyo uri kuvuvuka ukiri mutoya kuko ubu wararaburije ukuntu wangigiraga ngo mbanze nshaka inkwano ngo nibwo uzumva uri tayari yo gufata ku mano none ubabajene bakumasemo n'inzara bakurashe kenshi none ubure ndakubyara namwiza wabuze inenge ubu nawe uratwite ngahigire slay ku mbuga wongera utwike umukinnyi ushaje mu kibuga atanga umwanya ku bana bato bagishoboye gutora zana wahoze uri shiga ry'inyuma mu bandi bakobwa ariko ubu wararaburije wamaze kugwa hasi cyane nk'ibere ryabigogwe kuko ubu wararaburije uretse so na wundi mugabo numwe wagukunda kuko ubu wararaburije reba uburyo uri kuvuvuka ukiri mutoya kuko okay listen oge cyane urashyushye okay tubikora notangira mbashimira no kumbona banyita Kega Dolphin number 1 freestyler reka ngende banyuramo kwa peti b'abanyeshuri gusa simvuze ko batazana kura Mbere
ku ruhande gutya murabona n'umukobwa umeze neza asutse igituta afite glace mu maso niza agenda yambara yatari kubona nkomeza atambura ku mujene ufite kalvasi ndacyana shyushya vasi zanjye zone nyinshi hey sister wagwan bite ko mbona unatuje ufite ubwoba aho yahumura njye singutwara ari guseka buzi cyamanika nkomeza ntambuka kuri hano n'umunyamakuru simushona ngo afite ukuntu yadukubisa ama news yo mu cyongereza twese twumva birimo biryo hariya ko mbona mutamanika ibyo mufite cyafite ubwoba humura njye mbimenye mereye ku munigango afite agakayira atagenda yandika buri kantu kose ari bukore lemise wa Rwanda reka nikomereze hariya kuba jama mbona disa wagira bari muri deba mujama ari kunyereka de gata goresha nago yatambura keji dafite kadi yatape ndigwagomba gukozaho akabona kuvamo keji ibintu n'insazi n'ibiceri n'insazi bake ntago wayifata udafite mulani nyinshi si nacyo ufite washyira ngo nyibone reka ngaruke hano this girl she's gorgeous ngo afite lipstick niyakoresha everytime yerekane kuri kamba yibone ntago mfela ntago twateguye humura simbanye ahandi gutambura nkomeza ngera inyuma ko nabyo mwamanitse mwabibuze simbivuge kuri niga ufite akajile what fuck umunyeshuri agenda na phone nje nyiga high school nago nari mbyemerewe ngo niyo mpamvu right now banje kubasuhuza I'm out iyo giyo tukomeze it's fine okay reka ndatema ndayitangira Raps gambling, raps is a meeting, cancelling, raps bya mirenge, kubuzwi kumenga izone swing, rap ni bino bitendo do, bino bikombe bro, mu kinza kimwe nje mfite gikondo nkagira nyamirambo so, kuba nje nkunda ubururu n'umweru bro, suko mfana reyo, ndacyari black ku mubiri 4, black ego muri 4, ninde mu rapuri strong, ninde mu kongwe, ninde uri big nka King Kong, nene ma track nyiri ubwonko bwanjye koza maniga menshi duhaye rap ariko nasanze bakwiye junk, rest in peace, nuniga come, oniga go home, ntanditse lyrics benshi bajya mu gihombo, I feel sad spinning around, mbigirire mfite energy, nuniga nigga follow me ukiye kuba the nominee kuzumbwira ngo urahanga rombili kuko igihe cyanjye cyose ni halo nigga send the drug dealer reba neza njye the drug seller ntangazwa n'amazimwe mu gerageza sha yo respect with the gang ochi mhangu ndi yukondi nashe njemba sanga mutega maboko munyakirana yombe mbitse memory zanyu nkishi zidashira mwumve ko mbakunda bitagombye ko ndahira bro mwabaye nkaba nkabashubu tarekura mwatumye menya neza uburyo biti basatura nizo bagagije ndazifata nkazizura abarapa bo bsenge rwose tutranahura dini gihorana igitiyo kibigishingura ndumugome kandi nanubwibyo wabihindura fitatuza gusa ubwonko bwo nibujya bukura kunyanikira nirisamenyo wana yabura kana gato nkakanyifatira kagasoba kuzuye ivogonyo mu mutwe upakiye ubwoya karacyavuga ubusa ngaririmbye za moya niba ushaka kurama wirinde kundokoya ngabana bubu sinzi impamvu mwashiritse ubwoba ko suburapa nukuvuza induru nk'igikona gute watakiga ko n'ikirundo cy'amabuye bagupime mu bwonko wenda hari byarajaguye nigize umucanga mbizi neza yuko ndisima Babyloni nkawe kenshi ubundi mita nzihina mahirwa agize none nuko ndi inshuti na nyina shatse kunywera hitabi fasta mita nguhina duhanganye iminota myinshi wamarani zeru ndabyoroshya kuko ufite ubuvasi bw'abademu inkoko ni igihangana na laya nibyo bimenye koze mu isahani yanjye ningombwa ngo mbimene uretse guca bugufi no kubaha abasaza na murapera undenze kuri ubu ndetse nazaza na Eminem anyiyongoshe namuhutaza ngaspa kana gato nkawe kata amase cyane kuri bano banyaboneka mbere yuko tujya wenda kunuza ya nyuma ndagira ngo tubanze twibwira abantu then page dukoresha maze ubundi dukomeze n'indi n'akapera kabura umwe dusa nkaho dusoza okay wanta Kega Dolphin that's it no kuri page everywhere man Spotify DZ Instagram TikTok everywhere ni Kega Dolphin Kega was spelling KEGA Dolphin if you know at least nifiza ubwenge ariko okay nje nkoresha amazina extra Elslam nanjye ni Kabarankuru icon ahantu hose kabisa man let's go like free no beat let me go free ni kesho ubwirwa ko iyo suri dasamaje ko kubona umukunzi wawe biri grave binjira mu bwonko bakakubabaza cyane kandi iyo mbareke mbona nta numwe muhwanye trust me uri mwiza cyane black is beautiful African melanin na mean you the magical ubwari beza batwemeze biteretere jori bafite ubwoba imbere yiwe nabo bari worried nubwo nawe akeye niyatsindira wa musiti y'uburi wese afite bwana imbere yayabera butuyu okay all right
iri bara nambaye ni ibara ry'icyatsi ritavangiye ni ibara ryerekana aho navukiye rw'imisozi igihumbi aho nakuriye mu mutima wa Afrika aho napfiriye ngwino uhagarare ku Rwanda ba nubona inzuzi nyinshi n'amashyamba niwumva utunyoni twinshi turirimba uzamenya ko wageze iwacu Rwanda umurage nari kubura nka homba kituranga twebwe si umwanda kuko buri kwezi twe dukora umuganda uzabaze n'abatuye mu mahanga barabizi neza yuko turi kwisonga kuko tutagikangwa n'abanzi bacu baza bivanga ibyo twanyuzemo twe turabizi impamvu baza badufasha turayizi niyo mpamvu twafatanya urunana maze twese duhitamo kuba intore z'umutima niyo mpamvu urukundo ari gudusangana nicyo gacaca yadusize ku mitima iri bara ry'icyatsi nje gatiye nawe nari cyeshure umwe watwubakiye ese harabura iki ngo my president foto yige ku noti ya 5000 Who goes the last one? Yeah. No. Drop one. Aye. Reka mfata amagambo nk'atatu cyangwa ne nkora freestyle hanyuma sibyo mugiye kuma nk'amagambo nk'atatu cyangwa ne Bo bishakiye? Bo bishakiye. Buri umwe avuga ijambo yishakiye. N'amagambo afite buri umwe ahiga irye nyine. Hanyuma ubundi agenda. Ndacyari gutangira. Iryo ntago ari ijambo n'interuro. Gukora is fine. Gukora. Gukunda. Gukora aha. Victory. No else. Bikora neza courage. Mubikora neza courage. Wowe bishyizemo amarangamutima. Ubanje gukora gukunda Victory. Aha. Gukora gukunda Victory. Twagiye. Yeah. That's not big man, that's trap. Love, old school. Okay. Reka me beat kata. Okay, it's fine, kadukore muri. Okay. Si. Ndacyari gutangira ndahisaka mama ba ndimo ndabereka rap nifitemo ntago ntinda si live case tu ndimo mbatama ama verses kumwe n'aba peti biga serefuka kicu so ndi gukora rap mutarabona kandi ndimo ndabikorera abantu bankunda irya we rivuyeho kankomeze no kuyandi kandi ndimo mbakoma imirongo mwumva ko biryoshye si ndacyari kega ndumupeti mu bigaragara gusa rap zanjye zo ntago ari na ntoya si mfite ukuntu mbikora nkashyira amakiryo ubundi nkabona abantu bose batangiye gukunda ibintu ndimo nkora wallahi ijambo ryawe rivaho ndimo ndakora byinshi cyane ariko business yuko haraho bizagera ndacyafite Victory ndimo nshaka kugeraho ndafite intumbero ya danje nawe ryawe rivuyeho humura ndimo ndanaza amagambo nyamaraho ariko Okay, si ndacyafite n'ukuntu ndabitwaramo gake ku bantu banyirukira bose ubwo nabasize bameze nk'imodoka ya Karina yiruka ishaka gufata the Dore ku muvuduko iry'inansi mfite ukuntu ndimo ndirya mu rutuntu twa rap freestyle nk'abarushana kiryo gusa murasa neza kuri Blue and YC ndimo ndavamo na genge ya Zero Tolerance rap battle banyita kega ndi kumwe na Kabarankuru na Extra the Josh Tankers kuba wadutumiye wallahi that was it man. Appreciate. Abashimye cyane kuri bano bantu as we go with a DJ.